twabagayo rega no mu ndora kupatara apa ngende twabagayo na kibazo rwokugira No isura mubyeyi umugabo yavuze niba mwebwe mutamuzi ubwo yaba yinjira mu buhe buryo yinjira mu buryo bw'ibanga ko nzi ko ku marembo hari abantu baharinda Oya nibyo abayiganirira Nibyo abayiganirira naba bashaka kumenyekana ari bira Ariko nta bindi bikaze n'ibyo Ariko mbona nta wundi yakwinjiza byibura sha uburyo mba mbona wahagizwa no gushaka umugore warambagize Bacaci ya feke hafa haba nanyu ngo isaha y'ubuhanuzi hagiye guhanura inde arahanura iki arahanura ibyavanaye arahanura potri yung arahanura nyine ibye cyangwa arahanura iby'Imana ibye yego nese ukeka ko iminsi yamaze mageragere atapakiriwe nyine ndabaza ni wowe noneho ngiye kukubaza aka kantu nubwo ugiye kumbaza ariko ni ubusomye ibyo bintu ko ntazwi arabagurira aragura noneho abantu bakagenda bakabeshya beshya nyine ariko ufista we amaze kuba ikibazo bishobora kuba igiti cye gikora ariko igiti cye ntago gikora kira nububeshye nubujura yibisha abantu kubabeshya kubashyeshyenga bereka ko ari kubasengera ari kuri afisto n'umuzima kandi ni mutoya ni mutoya nubwo bya inshuro zingahe ariko asiya ni muto na mu bundi buryo kuri wowe gushaka umugabo mu myaka aracyari muto na kuri wowe kuba umubiri washaka umugabo ntabwo ari igitangaza oya rega n'umukecuru araba kubikora nyine ngo ariko yakora ubukwe yasiba kubikora ariko ntiyatanga nyine atarakora ubukwe ariko akoze ubukwe birimo arigiye umuntu yaratanga n'akavasi wawe sha mwana byihorera none se umuntu wavuze yuko yinjiwe urumva hari proje yo gukora ubukwe ihari yinjiwe naye bake uwabaga katabaro we ntabayo nawe ubayo papa Teogeni Ariko yankunda gusimbukira waba uri mu bagabo bavuzwe mu mwandiko yuko hari umugabo winjiye kwa Teogeni ariko si no kwishobora ahubwo uko byabiri kose nanjye naterete jewe sibye ko mu bundi buzima nisi wowe waterete madamu Teogeni biramutse oyaje ku bintu bijyanye na butike numvise Sibonye botiki idakora. Ngenda hanyuze nkorwa n'isoni nsanzwe ikora. Kandi bari bambiye ko ku itariki ya mbere uzakinga imiryango. Nubwo wacu wasiyo ihagaze iti nubwo wacu kanire noneho tujye mu mwandiko neza. Nse botiki nirakora ntikora. Nge mbonye ikora. Nse itariki ya mbere ntiyarenze. Yego. Nkore. None so abivuze yarabeshye yabikuye. Nubwo hasigara mikariti imwe nzagome niba zakavuga ati icyakora ntekereza ko ari amasteresse yangu ariko yemereye guteretwa yemereye no gutanga urukundo kuko ntari burubike ngo Pastor Teogeni azagaruke bazahurira mu ijuru naba yagize amahirwe yo kurijyamo n'undi akarijyamo Niba yarakoze ibyiza bazahura mu ijuru ariko igihe cyo kubana na Pastor Teogeni cyari kiriye ubusaru udakennye uzakubwira ko adakennye twarakubiswe nta nubwo twigeze dukira oya byanze bikunze ngo iki twahondaguye oya nta amafaranga uyu munsi abadahari ariko ejo mu gitondo akaza Byanze bikunze ushaka gusinzira gutya. Buse nitwabonye wabo bitaba impano y'Imana bayatanga. Impano y'Imana sarayatanga. Kandi mwicaranye inshuro nyinshi mwana. Ahubwo nguriye akantu n'inkwe. Singagose. Nkagenda ngahita nshaka. Producer yaragiye. Producer yaragiye. Muhamagara. Amahamagaye. Ndumva ushaka kunyamamariza muhamagare noneho nkubwize ukuri ko hari uruma nshaka yaravunitse
yaravuzwe ubwe yarabyivugiye wigeze ubona gye poste wenda ziwe zose ndazireba n'ubu ndabona ya postinze rwose ara postinga pe yego kuko ndabona postinze na wa mudamu watanye n'umugabo akamufungisha umugabo we bafunze kuko ngo ya yakwakwanye ya ngo yavuze yuko yifotoraga agabo ba diaspora ndabona hano mu postings ibyo bisigari bishaje urumva fotora bagahereza diaspora nabwo uyu munsi Mutesi yigeza posting avuga ko yarozwe ahubwo iyi nkuru nigarurira iyobokamana kurebwa nijyari nzamari mirimo wamaye ngo nsezere ku isi reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza mwe mwese mudukurikira umunsi ku wundi ndabashimira ko mubana natwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi gyewe nitwa Ezekiel Rukundo Carlos TV Kiranuka TV Intoranwa TV ndi kumwe na Damuru wo ku Ntoranwa TV ndabeshya Damu oya muduhaye kaze meze neza turashimira Imana munsi ni wo munsi wa mbere mbese muri make uko guhikaze ku ntoranwa bazusuza abantu turabashimiye ko muduhaye kaze ku ntoranwa ubu gahunda ni gahunda ubu ni umuriro tugiye kuhatwika hashye ubundi tumanuke nimba tuzazamuka byaranca bereze ikaze karose karose muhaye kaze ku ntoranwa ahubwo ni ukwiriye guhikaze ubwo murimo murangurisha kwera brande nyine ego niwe twatanze tawa duhaye ikaze Prophete Karosi umwe mu bahanuzi b'Imana ejo bundi twafashe YouTube channel yiwe tuyishyira kuri stati turi kuyishyira ku isoko abantu bavuga tubwo muraje mugiye kwatsa umuriro ubwo Karosi mutangiye kumwinjirira ara abantu batabyemera nifuje kuguha ikaze mu kiganiro murakoze cyane Imana iba umugisha meze neza turashima Imana amen amen mbere yuko dutangira ikiganiro tugiye kuganira n'umuhanuzi mukuru Karosi muto ari mukuru muto nge nemera buri umuntu wese mwemera bitewe n'uburyo namubonye mwemera nk'umuhanuzi mukuru na kibazo ko biri kose pa ko ari obyeme reka mbanze nkakira ubanze dushyira imbere y'Imana dusengere hanyuma nze kuza nanzika n'ibiganiro bya umuntu ari umuntu bita Claude baramubwiye batese waretse ukabanza ugasenga ati bitewe nibyo ngiye kuvuga ndasenga nsoze ariko reka dusenge ngize ngo nawe ugiye kumbwira ngo urasenga ngo ushoje reka ibyo tugiye kuvuga ntagara amatiku n'ubwino tugiye kuvuga amatiku ahubwo Imana iturinde gucumurira mu matiku n'ubwino ntagara amatiku ahubwo n'ubwino reka tirageze Imana yego turagushima Imana yacu uri Imana igira neza waraturinze mu bihe bikomeye igihe byari byanze byaremeye utwemereza abatatwemeraga ndetse imbaraga z'abadayimoni uraziducyahira uyu munsi twitwa abana bawe turagushimiye turi kuri Carlos TV turi ku Ntoranwa TV ndetse turi no kuri Kiranuka TV utugire neza uduhe imbaraga bari bo bose badukurikira turirukana imbaraga z'abazimu mu izina rya Yesu Kristo ibyo wagambiriye kuri twe biba ari byo bisohora ndakwinginze ngo ubikore mu izina ryawe Yesu Kristo amen
Amen. Imana ishimwe mu gitondo narimbyutse ndeba status ya Pasteur Juste. Ye kubona mbona umugabo umwe uherutse gufungurwa Apotre Yongwe. Mbona yashyizeho gahunda y'amasengesho. Ese buri ari amasengesho arako. Okay, nabwo jewe icyo ntaremera. Hago ndemera ko Yongwe. Uyu munsi wenda bitewe na ntuze kuko urabizi ko yasubikiwe. Ndibaza hari condition yahawe. Iyi condition ari iri gutuma atakijya mu bindi biganire. Hano haranditse ngo amateraniro. Ngaba kuwa gatatu. Buri kuwa gatatu saa 3. Ntasaha yo gusoza iriho. Ku cyumweru ijoro ry'ubuhanuzi. Ariko si ryo joro ribaho. Saa moya nabwo ntasaha iriho yo gusoza. Nyine ijoro ry'ubuhanuzi ribaho. Ribaho? Ijoro ry'ubuhanuzi ribaho. Tubanze tuganira ku kantu buretse. Yaterwa n'ubuhanuzi. Buretse. Ubuhanuzi butangwa nande? Nima njembye nemera ko butangwa n'Imana. Igihe ushyize kuri gahunda ibyo njya mbona ku macaci ya feke hafa habananyumva. Ngo isaha y'ubuhanuzi. Hagiye guhanura inde? Arahanura iki? Arahanura ibyavanaye. Arahanura Apotre Yongwe. Arahanura nyine ibye cyangwa arahanura iby'Imana? Ibye. Yego. Nese ukeka ko iminsi yamaze mageragere? Atapakiri nyine ndabaza ni wowe noneho ngiye kukubaza aka kantu nubwo ugiye kumbaza ariko ni ubusomye ibyo bintu hari isaha y'ubuhanuzi yego isaha y'ubuhanuzi tuzi neza ko uwari we wenda kubyo ashaka kugeza kube akabishyira mu muhanuzi ashobora no kubyimana kuko iteka ryose Ubezekeri niba uri umuhanuzi ntiwashyira isaha ngo saa 5 ndahanura ntako biri bubeho ibyo rero bashyiraho isaha y'ubuhanuzi ntibafishe kubwo buhanuzi ari ubwaba atari ubwa nyiringabo ntabwo ari ubw'Imana ariko Imana yaramupakiriye wanga iteze si urabona aka kanya iby'Imana yamuhaye none se kujya imageragere bivuze gupakirirwa Imana yamwoherejeyo yajyanywe n'ibyaha ntago yajyanywe n'Imana karose wajyurika kurengera hako ndengereye iki tujye tubivugisha ukuri ntabwo nukora icyaha amategeko azagufata gufunge abari ishuri ariko wajyanyweho n'Imana ishuri si ishuri bwoko ki Yongwe niwe wafunzwe wenyine uyu munsi nakire wenda avuge ngo gahundi y'amateraniro tuzajya duterana saa moya si ikintu cyumvikana noneho muri ayo materaniro ijuru rize kwanzura wenda ko uwo mushumba ari buhanuzi ariko bitubwira ngo isaha y'ubuhanuzi cyangwa si iki ubuhanuzi si iki nibo babutanga icyo mbona ni uko izina yitwa Apotre Yongwe Apotre Harerimana Joseph Yongwe hagakorwa na live kuri Yongwe TV saa 4 kugeza saa 5 hakajyaho na nimero ye ya telefone ushaka kuba wamuhamagara ahangaha navuga ngo Apotre Yongwe yubahwe ahisemo neza nakora umurimo neza ariko bitubeshye ubuhanuzi ni nk'ubu bwo kwa Fisito giye kumbwa ngo Yongwe ubuhanuzi bwe ntubwemera se jewe Yongwe mwemera nk'umuhanuzi yego ariko niba ageze ku gihe cyo kuvuga ngo isaha y'ubuhanuzi ngo saa moya bivuze ngo ubwo nahita mpirata kuko ntabwo Yongwe ari umuhanuzi ntabwo ari ibyo yiha ariko isaha y'ubuhanuzi birira yivuga ariko isaha bwoko ni ibinyine bishyiraho by'amacaci yabo ariko dusomye bibiliya biratandukanye ko nabo ngabo bose uwo ari we wese ajya imbere y'Imana yarangiza agategereza ikijuru ribushyire muri we rigahita ryanzura rikamuha kuba yahanura nk'uko uwo Yongwe atari we wagenda ngo ahanure ushobora kugera mu materano nk'umuyobozi Imana igakoresha undi muntu harako wari ugezeho ka Fisito uwo Fisito we ati yangije byishuri ya Neata
Fistani umuteka mitwe mubi wirirwa agurira abantu bakaza kwigaragura ngo ni imana ngira imibakize ubonye umuga umva nkubwire baba tipe imana iraje ba irabahingamo irabahingamo urumiro kwirwa babeshya ibintu bita kwirirwa babeshya bababeshya abantu barimo ari gukomeza agenda agaruka mu mwandiko ariko akavugwa gake gake atonekwa ikibazo ntazwe ntabwo ari uko atavugwa ahubwo ntazwe arabagurira aragura noneho abantu bakagenda bakabeshya nyine ariko ufiste we amaze kuba ikibazo bishobora kuba igiti cye gikora ariko igiti cye ntago gikora kira nububeshye nubujura yibisha abantu kubabeshya kubashyeshyenga bereka ko ari kubasengera ariko urafisto numuzima cyakora rwose je simbyemera sinawe gusa umuntu wese uzagara mu rusengero ukabona atangiye kuzana ibintu byinshi arimo yereka abantu ko bira ntabwo ari imana ntabwo imana ikiza umuntu umwe mu materaniro tuzakora ibiganiro gutya abantu babyita amatiku ariko ibyo abasenga nibasenga ati si imana iri gukora bera bibiliya iravuga ngo ntimuyobe imana ntinegurizwa izuru icyo umuntu abiba inacyo azasarura aba batipe rero jyewe mba mvuga ibyo mbona twese turasenga iyo myuka ibakoreramo igakiza abantu babiri mu materaniro bakarwara abadayimoni ari babiri cyangwa umwe iyo myuka ni iyahe imyuka itakiza abantu 20 igakiza umwe gusa iyo myuka igaragura abantu bakagira ubwenge bwo kujya kumanuka akamanuka akicara gatoya akanaryama gake gake iyo myuka ibasha gutegeka umuntu yafashwe n'iyo midayimoni akabasha kumva yuko ijipi zamutseho gatakayita yimanura iyo myuka izaza oya izaza imo imeshoninga kuri uwo mushumba ivuga ngo ni twari bari bakudutumye ngo tukwice iyo myuka ifite abaprotokole baza bagafata ikivugisha bagatega mikoro iyo myuka ni myuka ki mva mbabwire iyi myuka ni piratano aya madayimoni ni amapiratano icyakora hari uzabyiyuzuza bamuhaye amafaranga naza bihite bimusohoraho kandi aba batipe barimo barakurura umuvumo kw'icyitonderwa urafisto nta mpano y'imana agira nibira birimi byize si bose ariko amacaci menshi ahuriye ku rurimi rumwe ubu barahinduye ni urw'isiyoni iriko ntago ari urw'isiyoni ubu barahinduye mando grere umva ubarahinduye abagarara ni zira ndimi bazihurira hari amacaci yose jyewe nguha egizami genda mu macaci yose bahuje ururimi abapoteri n'abashumba babo ariko njyewe abo njya nenga ni abantu abenshi usanga bakodesha sharabababababa iyi ngiyi sharababa barayihinduye bahinduye urumva ribaba rababasha rababaniki ramanasha yabaya urumva ibyo ni ibirimi bubwabo bize mva ndabikubwiza ukuri genda muri abo bateka mitwe bose urabasangana ururimi rumwe urwo ngo ni rwo birukankanisha abadayimoni icyakora utandukanye nabo rimwe na rimwe iyo yasenze neza nibyo ushaka kuzakurikira ni umuntu bita yongo wenda kuko we yigeze kuri urwuzuzwa yatunze urw'umwuka waracyazi ifite nyinshi ariko abangaba ni sharababa rababa sharababa n'izo izo fisita avuga nizo noheli avuga izo noheli avuga nizo uno mutipe ngo bita Moses nizo afite bose bambwire ndazifita ndazikumvira izi zose ni sheni yabo none abatipe bafite bagiye bareba indimi zitagoye buriya nanjye mvuze naranyerera menitasi amini uwo ari we wese cyangwa neva kini kororo kini
ri never kin kolakin ubwo se sinanazirangije mwana nese ubundi urinda wivuna never kin kolakin amina wakwivuge give give tembo ne give give is the key give give the key there's a key shando give urumva ivyo ni ibiki ni ibintu urwisiona ariko ntagara urwisiona ni urwikuzimu indimi zose udahawe n'umwuka sibariza abadayimoni kintu kitonderwa bitwa ngo nibaza nefisi to tuzana umurwayi hano cyangwa tumushyire hariye tumushyire hari atumbwe ngo usengere ura mu Rwanda ntirirwa ngo arabasengera ngo amadayimoni akagenda siwe gusa wamuhuza n'umukobwa twigeze guhurira mu ruhango jewe ndagira ngo aba bagabo barimo barambwira ko baravuga ko bafite bakiza abadayimoni buretse hari bajya babanzana mu cyumba ndamumushyira mu bwe nifisito musengera kire kamera ariko twazijya tuzijyane amusengera kire abamureke bamureke biriya birirwa ngo biriya biganza byabo birimo abazimu batoroshye bene bariya rero ba original baranakurondora akakuga ati nawe nawe buretse ndaje mbagukoreza isoni n'ukuri kw'Imana ndaje ndabafata ndabaza n'abarimo bampamagara noneho banaryana n'amenyo ndaje nzamufata yateranye n'ubu hari wahoza mpamagara nzamubwana umunzanire cyayo umunsi wo guterana ku ofisi to mwijyanire mpamagara itangazamakuru mvuge ntibyanze bikunze uyu bita fisito jewe mwijyane umva uwe mu fisito niba yasenze nzam ahubwo wa mugano wa mujyana dusoze tujyane noneho mubwire ntukuzane umurwayi ufite impano zo gutegeka amadayimoni buri munsi abahora bagwa leta soze iterani undebe iyo mana beshya kwa fite siwe gusa iki kirongo cyose nta n'umwe ufite impano yo kwirukana abadayimoni ariko se keretse babano bagurana tubyite ko aribo bafite ikibazo cyangwa babayoboka nibo bafite ikibazo nanjye unyishyuye naya mwana bitewe n'ubukene bunariho mwana n'uwagwa bitanu wakwiyuze buse kwirwaza abadayimoni ntinari naje kukwica aka kantu tuzakica aka kantu tuzakica twaje kukica karatuzengereje maze twanakiciye biki ibyo se ninde utabyiyuza mwana cyari cyaratuzengereje ngo rero ibi mfa ndi mu kiganiro ntabwo jyewe ibi bintu tuza guceceka aba bose turabanika kuko jyewe ndajya ngo mba noneho ntibavuga ko bashoboye uretse ndakwereka ngo ntibirukana ngo amadayimoni ngo imbago ngo abantu bakazegeka uretse ndaje nzakwereka mfite abantu bamerewe nabi amadayimoni bagiye baramugara reka dusaba ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara buturebere abafite ubumuga yego tubajyaneyo none turabajyanayo bamaze kwerekana ibitangaza buri iterani iryo ryo ryose umushumba ubwo buhanuzi bwabo iyo bugezweho ngo ni isaha yo gukiza abarwayi ok sawa saha y'ubujyana Liliane se ese akantu Liliane ari kuririmba warakabona aririmba ngo iki yafashijwe se ari magina byacitse ari maceza nonga akubwiza ko ikomereza ariko ndimo ndikurikirira status ndi kubona mama Pasteur madame Théogène yagiye kwamamaza umukandida wacu nyakubahwa chairman wa FPL Inkotanyi Paul Kagame wakabonye ara gutera ntuzi ndabambi nisabure kwenjoyinga urukundo iyo regageza ahantu kwenjoyinga urukundo ah rero ariko jewe umva damu ngwino nkwereke ukuntu ameze umbwire niho yawimbajije mpamvu nshatse kukakwereka sibyo uwo muziki njumba bari ukure wenda ndawugabanya ndawuvanamo sibyo noneho uretse damu hari ibintu uri kubona
Hari icyo ubonye? Yapfuye. Iza gute? Yapfuye. Ntacyo yabaye namwe rero mwaba murimo muraserereza abashumba. Yari agadusereza abashumba. Ariko twibere kuri mama pasteur. Reka twigire. Reka aho tuharenga. Kandi karo. Zikora. Igire kwa mama pasteur. Inkuru zirimo ziracicikana. Zivuga yuko yagaragaye ku muyoboro wa YouTube. Aravuga ati jyewe mfite umugabo tubana kandi rwose namaze kumwinjiza karosi nabonye ari cyo wabivuzeho. Ariko ndetse n'abantu benshi barimo baravuga ngo muri ibicucu ntago mwumva ko ari Yesu. Ariko yanabisobanuye yavuze ko ari Yesu, ariko yatangiye neza avuga ko amaze umwaka nta mugabo afite. Yego, ariko ubu ashobora kuba umugabo yanjye. Hari uwo babana Yesu abo mwinjira kari cyo kintu nje kukubaza nk'umuhanuzi. Yesu ntabwo yinjira ahubwo ari uwamubayemo amugendamo neza. None se dushaka kugira ngo twinjire in deep tuganire uburyo iri jambo ry'Imana rivuga ngo niwe se w'imfubyi akaba umugabo w'iki w'abapfakazi. Ubugabo bwa Yesu bugaragarira mu mwuka si mu mubiri. Hariya rero stop hano hantu witondere. None se kwavuze kuba ari umugabo kwa Yesu ni mu mwuka. Njyewe hari ikintu ntumva. Yavuze ngo jyewe bamubajije bati ufite niki wabwira abandi bapfakazi. Arangije ati jyewe ikintu nababwira. Nibwo yahise avuga yuko afite umugabo. Mu yandi magambo wese umupfakazi nayabyemeye ko ari umupfakazi. Avuze ati maze umwaka mpfakaye. Ariko nubwo abantu babona ko napfakaye mfite umugabo. Anatinda kugasobanura bigaragara yuko wenda we rero ndibaza uriya mugabo yabonye niwe abapfakazi bose bafite. Ariko rero nanjye nibajije kuko umunyamakuru we yatinze ati kuki utatubwiye ukaba warinjiwe. Kuki bakwinjiye kuki winjiwe ntutubwire kandi tugukunda. Turi abantu bagukunda. Rero birangije ikigaragara uriya mubyeyi ibyo yapuritse cyangwa se ibyo yashatse kugaragaza ntabwo mbizi. Ariko nyakuri biragoye. Nago byaba ari uburibwe bw'umubiri wenda akaba ashaka kubwira abumva. Ukubwira uwumva ntavunika. Yavuze yuko nubwo akwema impeta nta mugabo arashaka. Ngiye agiye gushaka umugabo yibuka yuko uwo mugabo ashobora kuzaryamaho undi yaryama. Yagiye gushaka umugabo iyo yatekereje gushaka umugabo ngo areba abana yamusigiye agasanga kubabangikanya n'undi mugabo byaba ikibazo. Niyo mpamvu adakunda nyine kuba yanahita yihutira gushaka. Ariko icy'ingenzi ni uko umubiri ugera igihe cyo gushaka umugabo kandi ni mutoya. Ni mutoya nubwo abyaye inshuro zingahe ariko Asia ni muto na mu bundi buryo. Kuri wowe gushaka umugabo mu myaka aracyari muto. Na kuri wowe kuba umubiri washaka umugabo ntabwo ari igitangaza. Oya, rega n'umukecuru aramushaka. Nonese Imana ko yaturemanya irari buri wese yarigira. Aya karosi ese ubu tuvuge yuko yatarigira ntawe utarigira utari ryo buri wese yarigira kandi kurarikira umubiri ukubaza icyo wariye. Rero nawe kuba yagira kurarikira umugabo ibyo si ikibazo. Yararikira akabikora. Yasiba kubikora nyine ngo ariko yakora ubukwe. Yasiba kubikora ariko nyine ntiyatanga nyine atarakora ubukwe ariko yakoze ubukwe birumvikana. Hari igihe umuntu yaratanga n'akavasi wawe sha mwana byihorera. None se umuntu wavuze yuko yinjiwe urumva hari proje yo gukora ubukwe ihari.
yinjiwe na Yesu amuturamo cyane yamuvuze ibigwi yamutondaguye wemera ko Yesu ari umwinjira se yamutondaguye ariko ba Yesu ni beshi Yesu aga nawe wagezeho yakwitirira Yesu mu rwego ninde mugabo ushobora kwinjira kwa Asia n'abasore bahari ariko ubundi utekereza abasore bahari cyangwa we ntabuze razamaje yari hera kuba katabarura wararaga ku rusengero uramuhanze Fahadi ntabwo ari hapo ariko niho yabaga ntiyigeze nahapo aha reka turebe bari abandi bahari ureba abatipe bahari genzi yuko nawe yahabana kamagare witonze bazika makuru ndi kumva ngo waba buri ururimo we na mama pasteri urukunda umusore ko atangiye kuza mu myandiko bimeze bite ariko no mudamu namukunze arakubite mutome niba umugabo yavuze niba ari Yesu kabisa yamukubise imitoma ya dada ko Yesu ntaterwa imitoma nguhamagaye ndi mu kiganiro nitwa Ezekiel umeze neza meze neza kugana n'umuntu ngiye kumva numva akuvuze mu mwandiko aravuga ngo ari kubona kwa Pasteur Théogène haba basore bake wabaga katabaro we ntabayo nawe ubayo Pasteur Théogène oya nagombayo ariko yankunda gusimbukira waba uri mu bagabo bavuzwe mu mwandiko yuko hari umugabo winjiye kwa Théogène oya nta mugabo bayi hawe hawe yukare ese mwebwe mujye muri bana wowe se ngo ujye urinde yewe se kurari umuryango no kuva kera nabagayo urari umuryango no kuva kera abagayo eh je kuva kera nigiragayo rwose hari ya gayo eh kwabye yari ya ntabwo hari no hari ikigano duherutse kubona uyu mubyeyi yakora ikigano aravuga ati jyewe ariko mu mwaka wose ushize ntabana n'umugabo ubu mfite umugabo tubana uwo turi gukorana ikigano aravuga ati ariko ubona hari umugabo wapfa kwinjira hara n'ibisore by'ibigugu bihaba ibisore by'ibigugu oya tabana ibisore by'ibigugu se nk'iki atatanga urugero wowe oya nubundi ariko twebwe twabagayo rega n'umuntu papa atarapfa twebwe twabagayo nta kibazo rwose ngira nonese uriya mubyeyi umugabo yavuze niba mwebwe mutamuzi ubwo yaba yinjira mu buhe buryo yinjira mu buryo bw'ibanga ko nzi ko ku marembo hari abantu baharinda oya nibyo abayiganirira nibyo abayiganirira uriya nawe bashaka kumenyekana ari ibiraho ariko nta bindi bikaze byose ariko mbona nta wundi yakwinjiza byibura sha uburyo mba mbona wahagizwa no gushaka umugore warambagize amateraniro meza ajya gutangara tumuvumbuye samushaka tuganire karosa reba kure urumva rero byanze bikunze n'abandi basore akeneye ahubwo njya nibaza ubwiza afite icyangwa ahoraho n'abasore bahari cyane dandi wabubonye ute uretse tubabiswe yumvire karoti yabubonye sharakepe uriya mugore ni mwiza ariko karo hari umugabo umwe wigeze kwivugira ngo ufite umugore mwiza natwe amaso yacu yose ko yarebye abona kare yafite umugore mwiza nakura umugore ni mwiza reka tubivuge by the way ra umugore ni mwiza ariko nanone ngo no kugira ubwiza burengeje urugero ni ikosa ubwiza afite ari umuntu ubwiye umva mwubwire tujye twita imbwa mu mazina yacu tuvuga imbwa mu mazina yacu niba umuntu ari mwiza ajye uvuga ko ari mwiza kuko nutanavuga ko ari mwiza ntazabura abavuga ko ari mwiza afite umugore uriya mugore ni mwiza kabiri ni umugore nubwo yaba yambara plante
ariko uko biri kose nkuko bivugwa ariko agiye mu muhanda ubona ko ari umugore ntacyabaye smart none se bari kuzana umwandiko bavuga banegosi ibintu bijyanye n'umugabo wundi kuba yakwishakira umugabo bwa none se ubundi ari wabireba hantu uwo bireba mama si ahubwo felicitation niba umushaka mujyane hari umwe wanditse muri comment aravuga ngo ibyagaba nibye sonde sibye avuga ati mwese mubimenye nyakwigendera yaratambutse yaragiye oya nange ndi umusore nishoboye naterete ariko si no kwishobora ahubwo uko byabiri kose nange naterete pavese jewe sibye ko mu bundi buzima nisi wowe waterete madame Théogène biramutse oya je ndi umusore nabikora sibundi mu bundi buryo cyakora na wenda umuntu umupfakazi niba zakavuga ati icyakora ntekereza ko ari amasteresse yangu ariko yemereye guteretwa yemereye no gutanga urukundo kuko ntari burubike ngo Pastor Théogène azagaruke bazahurira mu ijuru naba yagize amahirwe yo kurijyamo n'undi akarijyamo niba yarakoze ibyiza bazahurira mu ijuru ariko igihe cyo kubana na Pastor Théogène cyari kiriye cyararangiye ibisiga afite gahunda afite uburenganzira bwo gushaka uwashaka icyapfa n'uwazamurerera umwana karoza turiya muntu ni igitonore nanjye nakwibariza oya jewe sinabaza ko mfite umurenze mfite umugore umurenze ko Claudine wanjye ni mwiza iyo nza kuba narashatse nabi mugore nanjye najya gutera waretse iryo jambo ritaza bataza kugakata bakagakata byose bimbwi ubuse gishyashya wazana kuri karose nige banyise indaya banyise rwose uremera kuri yo none se ubundi nkubaze indaya ni iki ntabyo nzi nawe uriyo n'ubitekereza niyo umva kandi n'ubivuga niyo kuko no kurebesha amaso ugacumura mwamaze gusambana na bibiliya tuyisome byanze bikunze uwo ari we wese rero njyana naseka abantu bamwe na bamwe kengo runaka n'umunyamagambo n'umunyamatiku kandi nawe uri kubivuga muri comment ntiyacecetse aho yava muri comment ahubwo aranatira kamera azaze kukuvuga akuvuga isaha ishira ari wowe ariwe kandi ngo si umunyamatiko ngo ngiye ngo nubwo ntari umunyamatiko ngo ariko hari ubugabo urumva none ntiwegeze umutuka ntunamuzi atari ko hari ubugabo buratugejeje ubu bugabo noneho ibaze we ntiwigeze utukana ariko wazanye ubugabo cya mbere arimo ipfobya cya kabiri nta disipuline agize ariko ngo si umunyamatiko ariko se aragira ngo abantu bangane nawe kandi Imana itanga uko ishaka none se ubundi buri wese ko agira impano ye mugabo umwe witwa Pastor Juste yari amaze iminsi yibereye mu rugendo rw'i Bugande wa munyamatiko papa matiko uriya ni umunyamatiko oji agira ubwino ntago ari ubwino ni ubwino umva nk'ubwire umuntu wese uzi Pastor Juste Pastor Juste nta bugoma agira icyo ni icya mbere cyakora nkimuziho agira nta bugoma agira icyakora ku matiko number 1 ariko w'umunyabwenge iyo yumvise yuko byamukoraho asezera cyangwa abanyurugamba rw'akazi ahita asezera ni umuntu ushoboye kwikura mu kibazo cyakora uriya ntiwamufunga ni umuntu buriya njya amenyera ariko sinamumenyera ni umuntu udashobora kukwereka he hamwe aza ari mwiza ahandi ati noneho agahita anifata mu mayunguyungu dore ko ayafite akitegesa nk'umugore yarangiza ubwo mu kanya gato namwe wamurakariraga agatangira guseka ni umuntu rero Juste buriya ni umuntu buriya munahanganye waba ubwoba kubera ko urazi umuntu uza akagutuka iminsi ibiri ku munsi wa gatatu agahita
akubwira atari kubundi dupfike uriya rero ntiwamumenyera pe habo tujya duhanganaga turi abanyamatiku ngo turi iki ariko nibo bambere munabura guhahaga nge ndabizi neza ko uriya niwe munyamatiku hoje aragira umuhanga aragira ati narabivuze aba badamu baba bashaka kuvugwaho ariko nibyo bano bagore iyo babonye wacecetse bakora akantu kagakorya kugira ngo uvuge muvuge ubundi ari abantu babiri ari abantu batatu bane bazamura saga number 1 number 1 wowe to oya ubu ni korode ubu ni korode korode we yaragutambuka wowe uvuga nyuma usiga uvuga nyuma ariko umuntu wa mbere ni umuntu bita Pastor Korode Sagi cheese ujya kuyimenya so ibigano bibiri wowe uroroshye njewe si je nacitse intege mwana sinyibimenye oya cyane kuri da twagiye kwayishyize ku isoko izagurwa mwana kandi ubivugiye muri amafaranga meza ubivugiye muri kamera cyo kibazo kuko twatangiye nta kibazo ko nubundi sigurwa ni bama amafaranga Karoze TV iraguriye. Ako sibirize urayashaka. Ndayashaka amafaranga rero. Eh. Icyo nabonye cyo ihemba neza. Ukweza agafaranga karaza usibye ko kuno. Bajyeho barebe nari. Bajyeho barebe ibiganiro ko uko byarebwe birabaha imbaraga zayo. Kuno kwezi riko biragoye noneho kugira icyo umuntu abona. Niyo yonyine igurwa se. Kuno kwezi nyine ka studio. Studio se nawe urayigurisha. Studio ndayigurisha. Angahe urashaka kuyamaza uze twumvikane biri kumwe n'ingoma drum ndetse na za kitari zose solo na base na moteur ariko urashaka kwimuka ku butaka bw'iki gihugu iya nawe urabyumva ariko ndashaka kujya Canada ntabwo uri kubigurisha gusa ndashaka kugira ngo ugurishe Carlos TV n'ubundi Canada izakomeza oya Jewe ndashaka ko Canada bazaje bakunda ndashaka ko Carlos TV babanza bakayigura ni iti cyushaka mose ndashaka ati ejo bundi harubanza ni amakuru ti Carlos ku nti dutandukirira twari turi kuri Mamasia tuvuyeyo hari ibintu tutamenye utatubwiye byose turi mu kiganiro none disi turi mu mwandiko mwiza none ko waba ugiye gutandukira reka dukomeze nuwambwiye yuko nako katwikomereza ubundi bimeze bite yakubwiye ngo iki nyine ndi kumwe inaji uri kumwe inaji nare hakose inaji n'icya hari uwaraye atwigishije kuri kirano avuga ko kunywa inzoga atari icyaha ariko anwizi wamubajije ko anwe azingana iki nge ntabwo ibyo nabigiyemo kuko burahari igihe umuntu yigisha ashaka kunywa uko umuntu niba usambana umuntu nakwaza ati ariko biraryoha uzambwira ati ni ukuri kw'Imana biryoha kubi karureka nge mu mwandiko umbwiye kugurisha urumva oya buretse gato Carlos ambwiye kagurisha YouTube channel yitwa Carlos TV. Ambwira ko ari kugurisha na studio. Kandi ndamubaza impamvu arambwira ngo arashaka tiki yo kujya Canada. Aho ntiwasanga naha ngaha turi naho hagurishwa. Oya hano ntabwo hagurisha. Urahanze igira se. None se wazagurisha aho tuye? Kuri gakondo. Reka reka reka. Wari wabona umuntu ugurisha hatu keretse wenda ufite ibibazo runa ku bintu bijyanye na butike numvise sibonye butike idakora ngenda hanyuze nkorwa n'isoni nsanzwe ikora kandi bari bambwiye ko ku itariki ya mbere uzakinga imiryango nubwo wacu wasiyo ihagaze nubwo wacu kaniro noneho tujye mu mwandiko neza se butike nirakora ntikora nge mbonye ikora nase itariki ya mbere ntiyarenze yego mukore none so abivuze yarabeshye yabikuye nubwo hasigara mikarita imwe nzagomeza nkore Carlos nkwi
kuyibariza ikibazo uwari wabivuze yabitoraguye ntumuvuga umure oya ntago ndi umuvuga yasabye imbabazi arabati wakabyara ababariye basi yabikuye he nge ntabwo nakubwira ngo wenda umuntu narabivuze wewe warabivuze ariko narabivuze wabivuze wikinira cyangwa byari mu buryo bugaragara umuntu ahindura akazi ariko ari ijya guhindura akazi ugasanga niyo mpano yawe nubwo nta bintu wabufitemo ushaka gucuruza n'ucuruza agatarara curuza byose byitwa ubucuruzi wabuze ku rugendo rwo kujya Canada rwasubitswe gute kubera kura umukiri wa Karosi TV na studio sinabuze umukiriye n'ubu mbwira nkuvugishiriza umunano mu mujyi ari abari gutanga sinayemera nako nayemera kuri Karosi iyo kuri Karosi ubundi ubabwira ati muce kuri kurezekiye n'ubu bari bari guhamagara bayishaka uko biri kose utazampaye nshaka ntago nayimo ariko ibyo nibyo kuvugira mu gikari cyangwa naha wayatubwira amafaranga azi ayo bari komaze oya ayo ushaka base eshatu ubundi eshatu cyo kora nange nazirya eshatu atari kuri kiranuka kuri eshatu eshatu ngiye nigeze gwe kuko ibaze nyigura yari ifite abasabu 1800 uyigura magana 350 bago kubitira mu kadeyi shyiraho abanyamakuru ishyiraho abanyamakuru yari ifite 1800 abasabu ariko wenda karusho nuko ari monetize ariko nabwo urabyibuka ko monetize icyo gihe bose bayitwara kusurumba aho Karosi imaze kuzamuka tubwizanye ukuri ngize 2024 na Jabasabu kandi ifite nuze nziza cyane bwose bimeze gute dashboard nziza meze neza yeye ko nge nabonye kacuramye none wowe amwana mwe barabazamuye byata aka views kacuramye views erega zabuze niki ariko zigiye kuboneka abantu benshi bafite amatsiko zigiye kuboneka ikintu kiri kugutera kugurisha Karosi TV niba atari ibanga abenshi bampasi ibibazo baramwe ngo niki gituma ariko bibuke ko mfite Karosi TV ebyiri mfite Karosi TV mfite n'indi nakoreraga hama live iriya ni nyigurisha ndahita nsigara n'indi Karosi TV nakoreraga live mfite n'imigani TV ubwo sizo channel zose ntarizo ndimo mpomberamo kuki ushaka kugurisha yazamutse se wagurisha nuko ntagurisha iri hasi kandi ndi umuhanga wo kuzamura ndagurisha yazamutse nongere mpere hasi nzamura nge nkunda ibitangira kurusha ibijya hejuru ngiye kuba yago eh buriya yago bari kuvuga ngo yagurishije kuri poster yiwe nkabona arimo aratabaza libu ngo YouTube channel yiwe bayibye ubundi iyi se dukinira mu mutwe utayikiniye mu mutwe na ubwaye waburi umunjije nyine we nyihera mapu je uko bimeze nyigurishije kuko nshaka amafaranga hari udashaka amafaranga ari makantu kubukene ubukene ubusa hari udakenye uzakubwira kadakenye twarakubiswe na nubwo twigeze dukira oya byanze bikunze wa ngwiki twahondaguye ya nta amafaranga uyu munsi abadahari ariko ejo mu gitondo akaza byanze bikunze ushaka gusinzira gutya buse ni twabonye wabo bitaba mpano y'Imana bayatanga mpano y'Imana sarayatanga kandi mwicaranye inshuro nyinshi mwana ubwo ngo uriya akantu ninkwe singagose ndamura aba yantekereje mwana ndamutekereje karo ndamuru niwe muntu wa mbere wariye ku ikofi ya mpano y'Imana duhura bwa mbere ariko mpano y'Imana yabura kuyago ahita ko kanya ariko nawe yagukubise kuri mobile money na ariko nawe ariko Ezekiel nawe 600 M dolari yaguhaye yes yamuhaye 600 orabe zi dolari orabe nabuze ibikapu byo kuyatwara bu n'ubuzira ndacyatunda kugeza amezi 6 arangiye ya cyakwa numvise umwaka miliyoni 600
Njye namwatse 600 z'idolari byibura. Ni ndimbuke ariko ndimbuke kuri kuko muvuga ko ari umudayimoni. Nasara yanjye. Narayabuze. Nayaje. Bo afite amafaranga. Kuko buri segonda ahamagarwa n'umuntu uri bumuhe 24. Ayo na yatangira. Uko amwemerera mushukashuka agenda muha amucande. Haraya mubwira ari butange kugira ngo niba kene miliyoni 5 kugira ngo izo miliyoni ziboneke. Akamubwira ati zana 500. Shaka uburyo uyabona. Niba ari miliyoni 20 akubwira ati ohereza amagazi abiri ya mitsingi. Nimubona numufatisha akubwira ati nsangira ubavu. Uze witwaje amafaranga 500,000 cyangwa 600,000 cyangwa miliyoni. Urangiza uraza nimwe njyewe ndagwa miliyoni 20 nanjye ari karose. Numvise nanakwemera n'utwo mfite twose. Atugurisha nkagenda nkafata. Wasanga aricyo kiri kugutera kugurisha. Njyewe aho kugira ngo karo studio yishyize ku isoko. Ye oya ariko yo nukubera. Karose TV ushyize ku isoko. Ubwo ni waba ushaka impamvu. Studio umva studio studio Moses wayikoragamo producer uyu munsi yasinyanye amasezerano n'indi studio kuko wende iyo yabonaga akazi yaragendaga rero naratekeje nsanga ntago ari byiza ngo njye ntegereza ave mu kazi mba ndimo mpomba nk'umuntu ukoresha bandimo mpomba iyo tujye mu mibare aho ba wahombye ko niba ugiye kumara umwaka wose studio yicaye wenda sindamenya production ngo nyikore uwagu ndi mu producers undi birashoboka ariko uyu munsi nge ntaramubona ngomba kugurisha nibyanjye bivuze ngo rero ko banayigurisha nca no kwigurisha nshaka kutuma ibyibudi ya sport shaka kugura mfite MacBook nse kuki ntaza n'ibintu bya Mac ahubwo nkaba ari byo nkoresha rero ndabanza ngurisha ibyo byoroheje wende imana indimbemo mpite mpamagara Charite muri Amerika ubwire nti ngurira ibyiyo ngiyo unyoherereze bize online nindangiza nkore studio nyayo ifatika yimbaraga nabyo birashoboka muri make producer baramugura nkuko nshaka kugurisha Carlos Steve 2020 nkongeraho amafaranga nkagenda ngahita nshaka producer yaragiye muhamagare ndumva ushaka kunyamamariza muhamagare noneho nkubwiza ukuri ko hari uruma chaka twamamaze mwana nguri kandi abantu barabikinije uzi ko abantu bazi ko ndimo Moses producer nuko umubwira ati ndi Ezekiel ndemo kiganiro hari amakuru yuko Carlos record iri ku isoko producer kubera icyo utumye umukozi w'Imana producer Yego muraho neza Daho nitwa Ezekiel ndi mu kiganiro kuri Carlos TV kuri kiranuka no kuntoranwa uravugwa mu mwandiko yuko ari wowe utumye Carlos TV Carlos record igurishwa kubera biravugwa yuko nyuma yuko maze gusesa amasezerano wari ufitanye na Carlos record ukerekeza mu yindi studio uherutse gukoreramo indirimbo yitwa umukandida yanjye biravugwa ko bitumye Carlos record ishyirwa ku isoko ikabigurishwa kuri izo mpamvu Carlos mwapfuye iki niki cyatumye usinyura amasezerano mwari mufitanye yo gukora muri studio yiwe ubwo si ikibazo nkubaje ntabwo cyumvise byibura ngo bari cyusubize ubundi ugende nta kibazo twigeze tugira na kindi kigize ngiye nuko nyine nagiye gusa nyine wagiye usezeye none se wakubwiye ko nagiye ndasezeye
kibazo kivugwa nuko ari wowe utumye shirwa ku isoko arakubesha icyo kibazo nindo kivuga ndi kumwe na boss rega mu kiganiro arakubesha nande na boss Carlos none se yakubwiye iki yambwiye ati ubu Carlos record iri ku isoko kubera impamvu za producer wayikoreraga ashaka kuyigurisha bigurisha kandi bikoresho byewe ni byiza cyane kandi nawe ndirimo zagiye zigukoroza ikari nziza ahubwo rwose habonetse ubigura bya bari biravyumwa bugoze byumwe byiza ibivugwa yuko wamaze gusinya amasezerano mu yindi studio byo bimeze bite ayo amasezerano se nasinye kandi nso vuye kwa Carlos utajya gusinya amasezerano mu yindi studio na amasezerano n'igeza nsinya ntashye eh ubwo tukwitegure kwa Carlos TV mu gihe yaba buze umukiriye none se ubonye ari kibazo gusinya magende ubonye ari kibazo eh okay ndagushimiye yego wo ni producer Moses eh wacitse Carlos ntabwo ancitse ndagura no muhungu wanje none se okay bo twebwe bo ntabwo ntabwo wakomeza kubika ibintu icyo cyo kirumvikana icyo cyo kirumvikana kandi rwose abantu bagerageze ngerero indiri imbere gatwa urabizi ko twakoze bavuga ko tabyara nubgari byo nigo niwa bibatumye niriya yanuze ya yuyu mami kumusara binyabihanga ni aho si yo washize muri ntuza sitwe twayikoze iyi ngiyi iyi batangize ni yutangize ikiganiro si Carlos record yayikoze harya yayindi yabacuzi yitwa ngo kimwe nkunda ari amasezerano nke nkunda iri ya ntuze ni nyinshi yakozwe ni nyinshi ndatangaye ndatangaye mana we ndatangaye uri mwiza okay aho twaharenze uwumva afite ishyaka n'umuhate wo kuba yakwigura bino bikoresho ahamagare kuri 073 kangahe 073 nani barasaretse ngatanga 82 niba nayo yigira ntabwo nari nzi kuyigira 072 uyituze vu ni ya kera komeza haka umwana waretse kumvugiramo ariko uyitunze vu 072 yego 93 yego 53 yego 46 ni yawe ni ya kana wowe ugira 82 yonyine se natunze telefone 2002 nacuruje telefone 2003 wowe se Je Francois Carlos. Ucuruza telefone. Ucuruza telefone mu rwaba yanga 2003 bya bindi by'ibibando bya. Cyano. Ya ndi bakwitiraga kagazi n'ese. Ugo rero icyo giye banyitaga bingwa mwana. None sigurashaka. Yego bane bingwa. Bigenderera. Ni bingwa yewe mwana. Nese ndi hakane kandi ariko nitwaga. Ubwo rero aho nga abantu bamenye gye natunze telefone kera tukigura bonoma. Ugura ntuze amayinite ari kugahita unagura imuteni kagwa na abonoma nibi twe twatunze telefone uyu munsi uwo muntu wifuza kuba yagura studio akugane kugira ngo mugire ibyo muganira mugire ibyo muzuza cyangwa se n'umu producer wumva yari umushomeri aze muhakaze na wakugane nyine akwereke produit y'ibintu akora hanyuma ubundi ibintu bigende ne wakubwira Fazo big producer eh akahitaz Fazo tuzarebe okay twikomereze none n'umwandiko bakaba bihari bakeneye ibyo byose birahari pe kuri iyo nimero wavuze nabakeneze ni byinshi hari ibindi se ibiz kutari kumbwi Niko sinabwiye ko dufite na generator oji. Carlos reka twikomereze. Uyu munsi wa none turimo turasa n'ubundi nabagana ku musozo w'ikiganiro cyacu twagiye tugana kuri byinshi bitandukanye. Tuza no kwinjira ku muntu wifuza ibintu byo kugura nyine. Kaba hari amafaranga yifitiye agahita yazana. Mbega yifite nyine. Ariko ni umuntu wifite.
Unafite amafaranga naba make ariko turabana. Studio ntabwo ari ikintu umuntu apfa kuba ngo tugiye kujya mu biciro ngo naguhamagana 2 ngo turi kuza Ibyo bigurwa nubizi. Kuko utabizi wa ukoze kose naguhera muri dezi. Uhari umujangweri waza ati studio zo numvise akajyango ni twatu bafuri. Byonyine iriya bafure yaza gusa yenda ko ako kuno ndu muhanzi yaba nari umu producer yaba nari nzi no gucuranga mba mbyigura ubundi nkazajya mbyiga buhoro buho nkajya nikorera indirimbo yes rero nguko uko bihagaze twisubirira intarabana narabana rero wabyumvise mama pasteli ahubwo natange karibu ariko mama pasteli si surubyiruko atanga iki si umwana wajya kuri kamera ngo avuge ko akeneye umugabo si numuswa wajya kuri kamera ngo avuge ko akeneye umugabo ahubwo uwo ari we wese witwa umugabo nyamugabo yanyura mu gikari akamwivugishiriza akamubaza uba ry'abana bameze ariko nyakuri ntabwo yego ntabwo we bazamubona aje biri abanyamakuru bamuta mu mitego ngo aze yivemo avuga ati nkeneye umugabo noneho kuko agisohora iryo jambo bitewe n'icyangwa yibereyeho nkubwize ukuri uwo ari we wese n'abafite abagore bamwe byananiye bahita batangira guhamagara ntago rero we ntibanategereze ko asiya uwanyanasiya azahagarara kuri kamera akabanywa noneho ndashaka guteretwa kuko uwo noheri yahita jya kumutesha umutwe damuru uyu nguyu damuru yahita ava kwa Firidausi akamusanga umva ari inde na umva yahita abona abamuhamagara be naho se po poro poro arembe ngo agusabye imbabazi naho po yabikatira po se se ntuzaba mwa po yabikatira ariko ni kwa Firidausi ariko ngo asubiye gukamera ara kamera tu uragira uti n'umugabo wese wubatse ntabwo yakira amatelefone kabisa ntabwo uyu mubyeyi yakira amatelefone niyo mpamvu yanga siteresi si uko niba ahura na ba Junior Giti bagahoberana na ba Chris Easy bari abasitari bose ubundi urwego asi ariho uriya mubyeyi imana aramuzamuye muhura na Chris Easy ariko nkubwize ukuri ikintu naboneye YouTube n'amafaranga amafaranga ni umushyitsi icyubahiro cy'abantu barakiguha igihe kikagera akabone kukuruta iyo babonetse ukuruta na rya zina bararyibagirwa oya juste we yavuze ngo aravuga ngo reka aba badamu hari ikintu mutajya mubona bashakisha uburyo bakareye utuntu duto ahubwo mwaretse Ezeki ko ari twe tuzamura izo saga bakarebwa waretse aba bagore ibyo bakoze ntitujye tubivugaho kuko barabizi ko nitwe tubitangira nkuriya sinzi numvise mwara mwise ngo ni nyiranzogera niko numvise mwamubate nyiranzogera kuya n'izina rizwi ari amunyakabandi noneho iyo abo batipe abo batipe bo abo bagore bose n'abagabo abenshi iyo baboze kubavugaho baratuvuga kugira ngo duhite twataka cyangwa agakora akantu gahita gatuma baturenga ushatse kuba ko ni ibintu by'uburozi buri hagati ya Pastor Mutesi Joel usibye ko mu makuru avugwa biravugwa yuko Pastor Mutesi na Joel bari muri diru yo kushingira murumuna wa Joel witwa Bikem bira bintu njyewe ntago mbyemera ntago nemera ko buri burozi babyumva uko bashaka kujye ntago nemera ko Mutesi yarozwe ko Mutesi ni umuntu ufite akanwa ni umuntu utarwara ngo biyobekane
ni umuntu bwiwe urabizi ko nabi posting. Wigeze ubona poste yiwe a posting ati ni munsengere. Igiye yari yaravunitse byaravuzwe. Ubwe yarabyivugiye. Wigeze ubona je poste wenda ziwe zose ndazireba. Nubu ndabona ya postinze. Rwose ara postinga pe. Yego. Kuko ndabona postinze na wa mudamu watanye n'umugabo akamufungisha. Umugabo we wafunze kuko ngo ya yakwakwanye. Ya ngo yavuze yuko yifotoraga agabo ba diaspora. Ndabona hano mu postinze. Ibyo bisigari bishaje. Urumva? Fotora bagahereza diaspora. Nabwo uyu munsi Mutesi yigeza postinga avuga ko yarozwe. Ahubwo iyi nkuru nigarurira iyobokamana kurebwa. Nibo byibuka iyobokamana ryaraguye hahandi riri munsi ya Karoze. Ryari munsi ya Karoze. Keretse umunsi avuzwe uburozi nibwo bongeye kwitabirwa kurebwa. Cyambere uyu became yashatse icyo bita views anamamarizamo ko kugira kwigisha gucuranga. Iburabizi ko nibyo yamamaje na cano yiwigera ubwo iferinga nayo ibura abantu zagwiriye rimwe. Aribwo bateguraga ikirori cyo kwakira no gukorera uno mubyeyi happy birthday. Ntabwo uyu munsi rero nge nemera ko Mutesi bamurogeye muri bira birori. Iyarogwa nk'umuntu watatse ubushize akavuga ati nange ubwanye nshobora gukurikira umutware. Nari atabwo umutware yarazika rigewe uzabanza gupfa kubera uburwayi nari ndwaye nari naragiye kwivuza wenda. Ntabwo nge nemera ko ubu burozi burimo buvugwa ni igihurihuri. Ibivugwa se kari diru ari technique diru yo kugira ngo bishike nyine ni kwa nyine barabanza bongere bigarurire urukundo rw'aba diaspora. Nibitavugwa ko Joe yarozwe n'umuntu n'abantu aho yavuga abantu iwe yavuze abantu ngo abantu yakiriye kuyoboka mana yazamuye. Ntabwo biri buhabwe imbaraga. Agomba gushyiramo n'akantu bita iyobokamana. Akamamaza cano ye. Kabiri agashaka indi mibanire mikoranire n'imibanire n'inkunga z'aba diaspora. Gatatu natazamukira ku izina ry'uwo yerekanye ko bari guha icyo iriya ntuzi igomba kwishyurwa. Iriya gato yawe Mutesi bagomba gushaka uburyo yishyurwa. Bivugwa ko ari umugore wa BKM wayitanze. Ni Sheri wa BKM. Bivuze ngo rero nibitavugwa yuko muri kiriya kirori nk'abantu bangaga Mutesi nk'abantu bazi ko Mutesi yangwa nibadahita bapurika yuko Mutesi yarozwe akaro na ntuza akarogo. Nuri ya Joe. Ibyo biraza gufata ubusa. Nihaza umusitari nka Mutesi kumva ko nawe byabaye danje. Nibwo inkuru nibwo agiting iribuze kubona aba views rero aba followers. Reka nze kuvuga ngo ubu burozi ntabwo bwabayeho. Dusoza ni iki wabwira abantu badukurikiye kugira bagomba kwitega nibitege nibitege ko kubera inzara dufite turagitinga byinshi kuko jyewe niwe umudiaspora arafashe inote ziwe yarazigumanye ariko nabo ntitubarenganye nabo ubwabo bafite ibibazo bikomeye ariko surabona babo nayo bahaba oya nayo bafite nta mafaranga abadiaspora bafite Ezekiye ntabwo aba bantu bigeze babibisamba ntabwo aba diaspora afite amafaranga ni ukuri kw'Imana. Reka niba bataguhasa uko hatari abandi baha umva umuntu wese ushobora kuba arwaye inda ntaburi umushimira. Tugendane ariko nkwibutse ko
ntabwo abadiaspora uyu munsi bafite amafaranga nabo ubwabo ubundi kiragiye cya covid bari baragabanirijwe bimwe na bimwe abantu banabyumva ino mpamvu ugende buriya simbarenganye igihe cyabo barakoze zekiye barakoze tugura za kamera barakoze abantu ba mu mazu meza barakoze imirimo irakorwa abantu bamva ibimo bagahirirwa basura ba uzanyere ku munyamakuru kirukankana matera n'intuzi n'imiceri wowe barayiguhaye ariko nawe barimo bongera kubaka urugo urumva oya nyine umva se ari ubundi matera isobanuye ikiryamo nuko ngo umuntu ugwaye matera buriya ubwo aba ari n'umuntu ukomeye rero bivuze ngo impa umugisha ni ukuri ubundi nganyereka pasi pasi yirirwaga yikorera umuceri n'ubuhunga wasanga ari uko bamenye ukuri abakiriya umva se iki no ntabwo umudiyasipora yaretse gutanga baranababeshye ntabwo umudiyasipora aho yakoraga n'ubundi yari azi ko ibyo arimo akora nubwo bitwaje ko twitwaza yuko ari amatiku turimo ezekiye waguhaga yakongera akaguha ahubwo banayaguhaga ibyo ahubwo unavuga ibirenze ibyo uvuga za kovide zarahagaritswe inkunga za covid zarahagaritswe mu bihugu byinshi baroroherezwaga umuriro baroroherezwaga amashanyarazi noneho bona internet urabizi tariki 20 bandike bamvuguruze tariki 20 baba bamaze kubona ikintu bita amafagitire yose yo kwishyura noneho bo nuko ngo niba leta zabo kubera intambara yabaye ya Ukraine niyi yaje igahita zino ntambara zose zibaye zarage zifunga icyo bita inkunga nyinshi nuwo bahaga uzi ko bamwe babahaga kuko babyaye ubabyaraga nk'aho umwana we baramuhaga bakaba amadolari bakabahemba ariko uyu munsi buri wese ari kurwana naye ni ukuvuga ngo rero ari abaduhaga abenshi bayatangaga yabyaye bamuha amafaranga kugura amapampa y'umwana azamugira gute na gute agahita asagura ayo ndetse kera 200,000 akayaguhereza akaba ku biseru runaka 300,000 niyo mpamvu uyu munsi mu diaspora abenshi bari kuzagahita yigurira inzu mu Rwanda ukabona ntasubiye no muri Amerika kubera iki ari guhunga ibikomeye biririya noneho bo ibaze bo bishyura n'ubukonje ari ubushyuhe barabwishyura ubukonje barabwishyura noneho wibaze ubwo buzima none ejo bundi bari kuvuga ngo medi ngo nubwo babiyemera ngo iyo bageze inaha ngo bakora mu matuwarete bazagende bampakanye ngo abenshi ngo babona ngo bagenda ngo baragenda ngo bakajya gukora utuzi two muri tuwarete aribwo igihe cyageze uriya ntuze uno mudamu wagiyeyo Eliane yari yabivuze aravuga ngo bamedingo abo bose ngo biyemera ngo bagiye ngo gukora mu matoilette ariyo mpamvu bamukubitishije akantu agiye mu Bubiligi agiye kuvurisha umwana baramubwira bati ariko wowe ati none se babandi wirirwa kuvuga ko ayo tubona ari ayo koza abakecuru ari nayo kugira gute gukora mu matoilette kubera iki nawe wirutse uri musaba inkunga izo nkunga igihe arwaza umwana nawe byaba byaranze korera ahubwo ndi mu kigano ndaguhamagara shoje ikintu nabwira n'abantu ntabwo abantu babaye ibisambo uko twe tubitekereza si nuko twaguye ngo batwange ahubwo isi yarahindutse uwahekwaga arigenza reka ngushimire ibiganiro byacu nakagaruka nitwa Ezekiel kora subscribe kuri Karos TV kuri Kiranuka TV kuntoranwa TV utibagiwe na Safiro TV YouTube channel iri kubikora ariko muri kuducanga intoranwa TV sinavano nabisobanuje nkundi ni boss uri muyikoraho boss ndi ni damour intoranwa ni yanjye nizo waruzi ko intoranwa ari yanjye ese ari kuzikoresha arebye ubwo arakoresha imwe oya kandi uvuzemo na Safiro TV nuko nyine umuntu araba akavuzemo kugira ngo bagende barebe hariho utuganiro ubundi akazi ntunize ntabwo uzi ko tumaze kumusinyisha amasezerano mu kanya
Ege bintu byo muri iyi minsi akaba ari akazi. Nana nguri. None haruzi ko ari gusinya amasezerano natagira kugurirwa. Ubwo murasobanukiye abantu dukurikiye. Ni Ntoranwa TV Damuru niwe uriho muri iyi minsi ariko nange muzajya munyumvaho ni Kiranuka TV Damuru mushobora kumwumvaho cyangwa se mukumvaho na Karosi mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi Karosi TV irahabaye Kiranuka TV irahabaye Intoranwa TV nayo irahabaye bene data mukomeze mubane natwe ndabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao.